Ekipe ya Rayon Sport yari yamwegereye cyane, ariko ibintu byahindutse mu mwanya muto nk'uwo guhumbya. Iyi ni inkuru ikomeje kugaruka mu mitwe ya benshi, ku buryo Ishimwe Christian yari afite gahunda yo kujya muri Rayon Sport, maze Rayon Sport ibiganiro bikagenda neza, ndetse abafana ba Gikundiro batangira kwizera ko yamaze kuba umukinnyi wabo. Ariko uko iminsi yagiye ishira, ibintu byafashe indi ntera, habaho kutumvikana ku ngingo zimwe na zimwe, maze kuko Christian yabonaga ko ingingo zitumye batumvikana ari iz'ingenzi, bituma amahirwe menshi atangira kuyoyoka. Mu gihe rero benshi bari bagitegereje ko hashyirwaho umukono wa nyuma ku masezerano, haje kubaho impinduka zatunguranye zituma uyu myugariro afata umwanzuro watunguye benshi, yigire muri ekipi ya APR FC. APR FC yahise ibyaza umusaruro ayo mahirwe, maze ibyo abafana ba Rayon Sport bari bizeye bihinduka amateka mu kanya gato. Ese ni iki cyabaye nyuma y'amarido cyatumye Ishimwe Christian yigendera? None ninde wakoze ikosa muri ibi biganiro? Kuki ibintu byahindutse mu buryo butunguranye? Wowe menya iyi nkuru yose irimo amabanga menshi cyane utigeze umenya kuri iyi transfer ya Ishimwe Christian, uko byagenze kuva mu ntangiriro kugeza ku musozo, impamvu yatumye Ishimwe Christian ahitamo indi nzira mu gihe benshi bari bategereje ko ari buze muri Gikundiro, maze bakaza kuba babona agaragara mu mwambaro wa APR FC. Wowe reba iyi nkuru yose kugeza ku musozo, umenye icyihishe inyuma y'ibi bintu byabaye. Iyi dosiye yavugishije benshi mu mupira w'amaguru mu Rwanda. Kuganira na Rayon Sport maze ugasinyira ekipe ya APR FC ni ibintu bitangaje cyane. Ubundi mu gihe abafana ba Rayon Sport bari bategereje amatsiko menshi kubona amasura mashya azafasha ikipe yabo guhatanira ibikombe mu mwaka utaha w'imikino, inkuru ya Ishimwe Christian yabaye imwe mu nkuru zatunguye benshi. Uyu myugariro yarasoje amasezerano ye muri Polisi, yari amaze igihe kinini avugwa cyane muri Rayon Sport, ndetse bari baramaze kumubonamo umukinnyi mushya wa Gikundiro. Ariko se byagenze bite kugira ngo umukinnyi wari hafi gusinyira ekipe ya Rayon Sport birangire yambaye umwenda w'ubururu, w'umweru n'umukara rero wa APR FC? Reka dusubire inyuma turebe byose uko byatangiye. Ubundi Rayon Sport yari ifite ikibazo gikomeye cyane mu mwanya wa mwugariro w'ibumoso. Ngira ngo ni ibintu byagaragaye mu mwaka washizeho imikino, buri wese yarabibonaga. Ni ikipe rero yahuye n'ibibazo byinshi kuri uyu mwanya, nyuma y'uko bamwe mu bakinnyi bayinyuzemo batatanze umusaruro utegerejweho, barimo ndetse wenda nubwo Ishimwe Ganijuru Elie yaje kwigaragaza mu mikino ya nyuma ya shampiyona, umutoza Francis Christian hari ingingo yifuzaga kongeramo rero undi mukinnyi ukomeye kugira ngo habemo guhatana, kongera ubukana bw'iyi kipe ndetse n'ibindi bintu byashoboraga gutuma ekipe ya Rayon Sport ibashya. Aho rero niho izina Ishimwe Christian ryahise rijya ku isonga. Amakuru avuga ko ibiganiro bya mbere hagati ya perezida wa Rayon Sport ndetse na Ishimwe Christian byagenze neza, ariko Rayon Sport ngo yamuhaye miliyoni 25 z'amafaranga y'u Rwanda ku masezerano y'imyaka 2, ariko umukinnyi we ngo yifuzaga miliyoni 35 zose. Nubwo habayeho ikinyuranyo, nta ruhande rwari rwafunze umuryango. Abafana ba Rayon Sport bari bafite icyizere ko impande zombi zizabona aho zihurira, ariko uko iminsi yagendaga ishira ibintu byagiye bihinduka. Mu gihe rero Ishimwe Christian yari ategereje ko ibiganiro bikomeza, haje amakuru avuga ko amafaranga yari yahawe na Rayon Sport ashobora kugabanywa akazagera kuri miliyoni 20 gusa. Ibi ni ibintu byahise bituma abamwegereye batangira kubona ko ibintu bishobora kudakunda. Ku ruhande rwa Christian, we yabonaga nk'aho agaciro katangiye kugabanywa kandi yari amaze igihe agaragaza urwego rwiza muri Polisi. Tariki ya 15 Kamena nibwo ibintu byafashe indi ntera. Ishimwe Christian yahuye n'umutoza Haringingo Francis Christian. Mu kiganiro n'umutoza, Umutoza yamubwiye ko Rayon Sport yamaze kugumana Ganijuru Elie kandi ko amafaranga arenga miliyoni 20 ataboneka, nubwo yamwijeje amahirwe yo gukina. Amagambo yavugishije, mbese yavugiye muri icyo kiganiro, ntiyashimishije umukinnyi. Icyo gihe nibwo benshi batangiye kubona ko amahirwe ya Rayon Sport yaramaze kugabanuka cyane, mu gihe ekipe ya Rayon Sport yari iri mu rujijo rw'ibiganiro, APR FC nayo yari iri gukurikirana ibintu byose bucece uko byari biri kugenda. Iyi kipe y'Ingabo z'Igihugu yari izi neza ko ishobora gutakaza Niyomugabo Claude, bityo ikaba ikeneye undi mukinnyi ushobora gusimbura icyuho cyasigara. APR FC yahise ikoresha ayo mahirwe. Ku wa gatatu mu gitondo, Ishimwe Christian yahamagajwe mu biro bya APR FC. Ibiganiro byabaye mu ibanga rikomeye, ariko amakuru yaje kwemezwa ko byagenze neza kurusha uko byari byagenze muri Rayon Sport. Nyuma y'amasaha make gusa, umukinnyi yahise ashyira umukono ku masezerano, amasezerano mashya rero y'imyaka 2. Amakuru akomeje kuvugwa agaragaza ko ayo masezerano afite agaciro kari hagati ya miliyoni 100 na miliyoni 110 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyo mibare yahise ituma benshi bibaza nimba Rayon Sport itarakeresheje uyu mukinnyi cyangwa nimba itaratinze gufata umwanzuro mu gihe APR FC yo yari yamaze kuwufata. Ku bafana ba Rayon Sport ni igihombo gikomeye cyane, kuko Christian yari umwe mu bakinnyi bari bitezweho kongera imbaraga mu ruhande rw'imoso rwo mu bantu bugarira. Ku ruhande rwa APR FC ni intsinzi ikomeye cyane ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi. Ikibazo gikomeje kwibazwa n'abakunzi b'umupira w'amaguru ni iki: ese Rayon Sport yaba yarakererewe gufata umwanzuro, none yaba yaragabanyije agaciro ka Christian itakazi, none APR FC yaba ariyo yagaragaje ubushake n'ubushobozi bwo kumuha ibyo yashakaga? Ibisubizo by'ibi bibazo ubundi bizagaragara, kuko muri iyi minsi hari amakuru menshi cyane ari kuvuga kuri transfer. Ikizwi ni uko Ishimwe Christian yamaze guhitamo, inzozi zo kumubona muri Rayon Sport zarangiye, naho ekipe ya APR FC yo yabonye umukinnyi wari umaze iminsi igihe kinini yifuzwa. Ese wowe ubibona ute? Rayon Sport niyo yibeshye cyangwa Christian niwe wahisemo inzira nziza? Andika igitekerezo cyawe duhurire muri comment, naho jyewe duhurire mu zindi nkuru.